mugubwa neza, umugoroba mwiza kandi bakristo bavandimwe, Yesu ashimwe. Nk'uko mubibona rero ku mashusho cyangwa se ku mafoto, iyi ni korali Alliance. Aha ngaha bari bicaye muri iyi pasiparume bitegura cyangwa se bategereje bagenzi babo kugira ngo korali yose ibashe kwiyoroganiza tube twakora repetisiyo. Nk'uko mubibona rero, korali yacu akenshi ni urubyiruko rwiganjemo, harimo n'ababyeyi bakuru, dufitemo abapapa bubatse, dufitemo abamama bubatse, dufitemo abasore n'inkumi, dufitemo urubyiruko rw'abanyeshuri cyane ni narwo rwiganjemo. Icyo tuba dukeneye cyane ni inkunga yanyu y'amasengesho, icyo tuba dukeneye cyane ni uko murushaho kutugira inama zubaka korali. Dufite na cano mukajya muyisura. Murakoze rero umuntu mwaganiraga ku buzima bwite bwa korali Alliance. Nitwa Nshimiyimana Moise. Imana ibaha umugisha kandi korali Alliance muri rusange turabakunda cyane. Imana ibaha umugisha. Ijambo tugenderaho nka korali Alliance, tunambye ku masezerano. Hari icyo Imana yavuganye natwe, hari icyo yavuganye n'abatubanjirije muri korali, hari icyo twigana natwe ubu uyu munsi wa nonaha. Donko Imana ifite byinshi yasezeranyije korali Alliance. Byinshi rero mubona tugenda tugeraho buri munsi ni ya masezerano, nibyo Imana yatwemereye iri kugenda isohoza umunsi ku munsi. Turashima Imana rero ko ikomeje kwesa imihigo yayo muri korali Alliance. Turabakunda cyane. Imana ibaha umugisha. Murakoze.